turya kugira ngo tubeho nanone ariko tukarya tugamije kwinezeza kurya kugira ngo ubeho nibyo abahanga bita homeostatic eating cyangwa se homeostasis turya kugira ngo tubone imbaraga umubiri ukeneye ndetse no kugira ngo ubuzima bwacu buhore buringaniye niyo mpamvu igifu kirangije akazi kacyo ibitunga umubiri bikaboneka bidafite icyo bimaze mu mubiri bikajya mu mwanya wo gusohoka ni ibintu bihita byikora iyo kubwongo bubona ayo makuru bukarikora ya misemburo ikumenyesha yuko ushonje ni imisemburo yitwa ghrelin imisemburo ikumenyesha yuko haze ni imisemburo yitwa leptine twarabibonye no kuvuga bitewe n'amafunguro uri kurya hari ingano ya aside mu gifu irekurwa iyo ngano igeze rero umubiri urabimenya hanyuma ubwonko bugategeka ariko hari kurwa imisemburo ikumenyesha yuko uhaze ukwiriye kurekeraho gukomeza kurya niyo mpamvu nk'iyo uriye nk'ibintu birimo amasukari menshi uzarebe nk'iyo uriye keke hari ukuntu urya keke ntabwo ushobora kurya keke nyinshi cyangwa se nini ngo uyimare ntabwo byashoboka kubera ko umubiri ibintu bikungahaye cyane ku masukari no ku mavuta ni bimwe mu bintu bibangamira cyane imikorere y'igifu mu rwego rero rwo kugira ngo igifu kibashe kubisya neza bisabwa ko harekurwa imisemburo myinshi cyane niba umuntu yumva ikigame niba ariko nabivuga iyo ari kurya ibintu birimo amasukari menshi cyangwa se birimo amavuta menshi ntibibe ngombwa yo kurya byinshi ahubwo ukarya dukeya ugahita wumva urahaze bikagusema bigusema rero kubera ko byabangamiye umubiri byabangamiye igifu bituma amaside arekurwa kugira ngo igifu gisye arenga akenewe hanyuma biragusema nyine biba ngombwa yuko ugomba kubireka turya rero kugira ngo tubone ibidutunga utariye wapfa hakaza rero na hedonic eating ni ukurya kugira ngo twinezeze ahangaha urya kugira ngo uringanize ibyiyumviro byawe ntabwo ubushonje akenshi ahubwo urya kugira ngo winezeze aya mafunguro turya tugamije kwinezeza rero ni nayo atugiraho ingaruka bitewe n'uburyo tuba twahisemo nabi tugahugiramo kwinezeza cyane bikarangira twibagiwe kubaho iyo ubereyeho kurya ushimisha akanwa ukazahaza umubiri warya kugira ngo ubeho ukirengagiza uburyo bwo mu kanwa ugasigasira amagara ibiryohera akanwa nibyo birangira byigaretse amagara yacu ahubwo rimwe na rimwe ibisharirira akanwa bikaramira amagara uburyo bwo mu kanwa rero nubwo akanya gato ntibukagushuke ngo ukwibagize kutabereyeho kurya ahubwo urya kugira ngo ubeho reka ibyo kurya byawe rero bikubere umuti kubera ko nutarya ibiryo nk'umuti bizarangira imiti yo kwa muganga iguhindukiye ibiryo iyo umubiri ubyibushye cyane urushya nyirawo kuwikorera wananuka cyane ukananirwa kwikorera nyirawo ntabwo turya kugira ngo twinezeze ahubwo turya kugira ngo tubeho ntabwo tubereyeho kurya turya kugira ngo tubeho uyu munsi rero mu kiribwa cy'umunsi munyemerere nsubiza abantu bambajije ku mwembe mwembe ubundi bawita umwami w'imbuto izina ry'ubumenyi mu kiratini ni mangifera indica ni igiti n'urubuto rufitiye umubiri akamaro cyane kungahaye kuri vitamine C ikenerwa mu gukora proteine z'ingenzi ku menyo imikaya y'amagufwa imiyoboro y'amaraso mu gukiza ibisebe kanagira uruhare mu gukora indurwe y'umwijima kandi kanafasha cyane mu ikoreshwa ry'umunyungugu wa fer wongera amaraso mu mubiri imyembe ni myiza abantu banayikundira yuko ihumura neza habaho rero amoko y'imyembe atandukanye hari nka yera hariya mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Aziya akaba ari kimanyi hagati y'umwembe ukunze guhingwa na benshi iyi ngiyi mangifera indica n'umwembe witwa umwembe w'ifarashi cyangwa se horse mango mangifera foetida mu cyongereza rero umwembe bawita mango mu bwinshi ni mangoes mangoes akaba ari ijambo rifite inkomoko muri malayalam ku ijambo mana cyangwa se manga ryagiye rero rikwirakwira rigera mu giportugese manga bikavuga ko ryageze mu giportugese ndetse rigera no mu Buhinde mu myaka
nko mu kinyejana hagati y'icya 15 n'icya 16. Ibimenyetso rero bigaragaza ko imyembe yari iriho na kera mbere y'ivuka rya Yezu. Mbere ya Yezu abantu baryaga imyembe, bikanavuga ko ishobora kubikomoka mu Banyaziya. By'umwihariko igihugu cy'Ubuhinde ku isi akaba aricyo kiza ku mwanya wa mbere mu bijyanye n'umusaruro w'imyembe. Ubushinwa bugakurikiraho, Thailand, Indonesia igakurikiraho, ndetse na Mexico. Umwembe rero ukungahaye ku bintu byinshi bitandukanye, ukungahaye ku bitera imbaraga, amasukari, fibre, ukungahaye kuri proteine, vitamine A, vitamine B, vitamine B, B3, akaza vitamine B5, B6, B9, choline, vitamine C, vitamine E, vitamine K, ndetse n'imyunyungugu nka calcium, iron, magnesium, manganese, phosphore, potassium, sodium na zinc. Ibi byose rero akaba ari bimwe mu bituma umwembe witwa umwami w'imbuto. Umwembe rero ni urubuto benshi nyine bakunze kwita umwami w'imbuto, king of the fruits. Iyo rukiri ku giti rutarera ruba rusa n'icyatsi kibisi, ko rugenda rwera rugenda ruhindura ibara rugasa n'umutuku, orange cyangwa umuhondo. Iyo rusatuye imbere usanga ari umuhondo. Urubuto rero rukungahaye kuri vitamine zigera kuri 20 n'imyunyungugu itandukanye, niyo mpamvu barwita umwami w'imbuto. Uraryoha kandi ukagira isukari yo ku rugero rwo hasi. Mu bijyanye na glycemic index, umwembe ugira isukari yo ku rugero rwo hasi, nta mpungengero rwateza z'uko wakongera isukari mu maraso. Umwembe ufasha mu kurwanya kanseri. Abashakashatsi batandukanye bagaragaje ko mu mwembe habamo ibinyabutabire bifasha umubiri mu kurinda uturemangingo tw'umubiri, twavugamo nka za keratine, isokerstine, festine, astrogarine, acide ya garlic, n'ibindi binyabutabire. Byaba rero bifasha mu kurinda kanseri, harimo kanseri y'amabere, kanseri y'amara, kanseri y'amaraso ndetse na kanseri ya prostate. Umwembe ufasha mu kugabanya urugimbu rubi mu mubiri, kubera ko kungaye kuri vitamini ya C ndetse na za pectin n'uturemangingo ndodo. Iyo uvuze uturemangingo ndodo ni turiya twa fibre. Ibi byose rero bifasha mu kugabanya urugimbu rubi mu mubiri. Umwembe kandi ukungahaye kuri vitamini ya K ifasha amaraso kudacika amazi no kuringaniza uko umutima utera. Umwembe ufasha abantu barwaye diyabete. Uretse n'urubuto rw'umwembe n'ibibabi byawo bigirira umumaro ukomeye abarwayi ba diyabete. Ushobora gufata nk'ibibabi ukabicanira mu mazi, byamara guhwana neza ukayungurura amazi yabyo ukayabika ukayanywa mu gitondo. Abashakashatsi batandukanye bemeza ko ibi ngibi biringaniza umusemburo ushinzwe kuringaniza isukari mu mubiri. Ikindi ni uko urugero rw'isukari rwo mu mwembe ruri hasi cyane, ku buryo umwembe rero ntibishobora guteza ibibazo byo kongera isukari mu maraso. Nanone umwembe ufasha mu kugabanya ibiro. Ku bantu bifuza kugabanya ibiro bakwitabira kurya umwembe, kuko ukungahaye kuri vitamine, ukabona kungahaye kuri fibre n'imyunyungugu. Ibi byose rero bituma umuntu wariye umwembe yumva haze, ubushake bwo kurya bukagabanuka, n'imbaraga zinjira mu mubiri ziciye mu biribwa ndetse n'ibinyobwa zikagabanuka, n'ibiro bikagabanuka gutyo. Nanone ufasha mu gufata neza imboni y'ijisho, ukarinda n'ubuhumyi. Ugira ibinyabutabire bifasha umubiri mu kurinda uturemangingo tw'ijisho bita zeaxidan, bifasha mu kurinda imboni y'ijisho ndetse n'ubuhumyi ku bantu bakuze. Nanone kuba ukungahaye kuri vitamine A ifasha ijisho mu kureba neza, kubobereza ijisho, ndetse iyi vitamine ifasha mu kurinda ubuhumyi. Umwembe kandi unongera nyine ubudahangarwa bw'umubiri kubera iriya vitamine C na vitamine A ndetse na carotenoide z'ubwoko butandukanye. Ibi byose rero bifasha mu kongerera umubiri ubudahangarwa, umuntu agatandukana no kurwaragurika bya hato na hato. Umwembe ufasha abagore muri rusange. Umwembe ni ikiribwa cy'abagore rwose cyane. Urubuto rw'umwembe ni rwiza cyane ku babyeyi batwite. Habamo umunyungugu wa iron urinda umuntu kurwaya indwara yo kubura amaraso, ndetse no ku bagore bakuze batakijya mu mihango, nabo ubafasha mu kongera amaraso ndetse ukanakomeza amenyo n'amagufwa. Umwembe rero ufitiye runini umubiri wacu bitewe ahanini n'ibiwugize.
harimo n'amazi abonekamo akaniyongeraho n'isukari zo mu bwoko bwa fructose, saccharose na glucose zifitiye umubiri wacu akamaro. Umwembe uri utararenza ibyumweru bibiri usoromwe ugirira umubiri akamaro rwose kubera ko uruhu rwawo narwo rukungahe kuri vitamine A. Iyo vitamine rero ifasha umubiri wacu mu gutuma umuntu ahorana umubiri utoshye. Ku muntu ufite rero ikibazo cyo kugugara, umwembe woroshya mu nda. Urubuto rwuzuyemo intungamubiri ziganjemo potassium zifasha cyane mu kongera amatembabuzima mu mubiri ndetse no kuyaha umuvuduko ukwiye, bigafasha mu kurinda indwara y'umuvuduko w'amaraso n'izindi. Amazi y'urubuto rw'umwembe arinda uruhu kumagara, akanatuma n'utwenge two ku ruhu dukora neza kubera ko uruhu rubasha gusohora neza imyanda ibirimo no kwinjiza umwuka. Uretse kuba uru rubuto ruzana ubuhehere bw'uruhu, ushobora no gukatakata urubuto rw'umwembe ruhiye neza ukisiga mu isura, amazi yarwo rwose akakumiraho kaza kubikaraba nka nyuma y'iminota 10-15 cyangwa 20. Ni imwe mu bintu bituma ugira uruhu rufite itoto mu buryo budasanzwe. Umwembe rero wubahwe, wubahwe rwose. Muri make ikintu wasigarana nuko ku bantu bifuza kugabanya ibiro, umwembe nawe ubahitiramo. Intungamubiri ziba mu mwembe zifitiye imimaro itandukanye umubiri wacu, arimo no kugabanya ibiro. Abahanga batandukanye batanga inama ku mikoresherezwe y'izi mbuto. Hari aho zishobora gukoreshwa nabi zikaba zatera izindi ndwara aho kuzirinda. Ni mpamvu mbere yo gukoresha ugomba kurwoza neza, umwembe ugomba kuwoza neza mbere yo kurya, ibyo ni ngombwa. No kubanza kurukata neza, hari igihe ruba rwarapfuye harimo udusimba, hari ahantu hose ubona hasa naho haje utuntu tw'umukara, ukagenda uhanobora mukareba niba mo imbere nta dusimba turimo. Nanubwo ari byiza kurya umwembe uhiye cyane utabanje kuwukata ngo urebemo imbere, hari igihe haba harimo udusimba bikaba byakugiraho ingaruka. Nanone muri iki gihe habayeho ibijyanye no kuyitubura bitewe n'amafumbire rero bagenda bakoresha, imyembe nayo ntabwo ikiri yo kwizerwa cyane, ishobora kuba yateza izindi ngaruka wenda nko mu gihe kizaza bitewe n'ibinyabutabire biba byifashishijwe kugira ngo umwembe uboneke. Muri ibi bihe ibintu byinshi murabizi yuko byatakaje umwimerere wabyo, niyo mpamvu rero atari byiza kuburyo uhozaho buri munsi byaba byiza uvanze n'izindi mbuto, nabyo bishobora kuba byagira ikintu bimara ku rundi ruhande. Muri make ikintu wasigarana nuko umwembe ukungahaye kuri vitamini 20 zitandukanye, fibre kimwe n'izindi ntungamubiri. Vitamini yose umubiri ukenera ku munsi ushobora kuyibona mu mwembe umwe wa garama ijana. Kimwe cya kane cya vitamini A ifasha mu kubona neza no gukomeza kurinda uruhu, umubiri ukenera nayo wayibona mu mwembe umwe. Ubushakashatsi buheruka gukorwa bwerekana ko umwembe urinda kanseri ku rugero rwo hejuru, kanseri y'amara, iy'amabere, iy'amaraso, kanseri y'uruhago ku bagabo. Ibyo nabyo wabisigarana. Niba wifuza urubuto rukungahaye kuri potassium wizuyaza umwembe wa garama ijana ubamo ingana na miligarama ijana 56. Ibi kandi byabera byiza abantu barwaye cyangwa se bifuza kwirinda indwara z'umutima cyangwa umuvuduko w'amaraso. Ibishishwa byawo ntibijugunywa, ibi nabyo bikungahaye kuri phytonitrine. Izi ntungamubiri rero zifasha umubiri guhangana n'indwara zitandukanye zirimo kanseri, diyabete ndetse n'iz'umutima. Ushobora no gufasha mu gukomeza amagufa kubera ko ikize kuri calcium ndetse na vitamine D. Ikindi ku bantu bifuza kugabanya ibiro nabivuze, kwa kuntu umuntu aba ashaka kugumana taye ye, umwembe wagufasha cyane. Kurya nibura umwembe umwe ku munsi cyangwa se ukajya urya mbere yo kurya bikugabanyiriza kurya ibiryo byinshi kuko wongera amazi mu mubiri, bityo ibinure bikagabanuka. Kubona none ukungahaye kuri vitamini A bituma uba urubuto rwiza ku bantu bashakanye. Vitamini A burya ni ikiyobyabwenge cy'abashakanye. Umwembe rero uri muri zimwe mu mbuto zongerera akanyabugabo abashakanye mu gikorwa cyo guhuza urugwiro kwabo, bituma n'imisemburo ikora neza. Umwembe kandi ukungahaye ku muringa,
bituma umwembe uba mwiza cyane mu mikorere y'insoro zitukura kubera ko muringo tumazikora neza habamo n'ubwoko bw'amavitamine butandukanye bugabanya cholesterol mbi mu mubiri ikindi mu mwembe habamo amaside na yavuze haruguru na aside zizwiho kuringaniza imyunyu yo mu mubiri imbere uru rubuto kandi ni rwiza mu igogorwa biterwa na bimwe mu birugize akaba rero ari urubuto umuntu ari we wese yakwifuza rwose kuzirikana muri ibi bihe umwembe ni urubuto rwiza abantu badakwiye kwirengagiza nubwo rwaba rwaratubuwe gute ariko umwembe ni urubuto abantu bakwiye kuzirikana cyane ko rwitirirwa kuba umwami w'imbuto.